Mu gitondo cyo kuri wa kane tariki 12 z'ukwa 11 nibwo abaturage batuye mu mudugudu wa Nyakanunga mu murenge wa Gatsata mu kagari ka Nyamabuye bataye muri yomi abasore babiri bakekwaho gutega abaturage bakabambura aho bavuga ko ngo abasore yaba ari ibisambo. Ngintandaro zibi ni umugabo wari ugiye gucuruza isambusa agana ku isaa 10:30 bikira saa 11 za mu gitondo ngo ibi bisambo bikamutega bikamurira amasambusa byarangiza bikamutera gura ibyuma undi nawe agahita atabaza abaturage ngo bakava mu buriri bamwe bambaye uko bakaraye bagatabara bwangu ibi bisambo bakabita muri yombi. Ibisambo byaratuzengereje hariya muri Hanika no muri Nyakanunga na muntu ukigenda ninjoro nta mugabo ugitaha ninjoro ni ukuvuga ngo umugabo uramurindira kwa ta wa mama akakubwira ati sinaca muri ya nzira umugabo ugasangaraye mu gasozi kubera ibisambo ejo bundi bakubise umugabo bamuvana amaguru yose asubira mu mutwe ubu ngubu umugabo ari mu bitaro ejo bundi bategeye umugore ari ahirya na n'ubu ngubu umugore ameze nabi kare bari bishe mu gitondo bari bishe umugore bamusanze mu rugo iwiwe umugabo hari haruguru ucuruza amashambusha niyo tumye bamufata turamwirukangana mu ishyamba badutera n'amabuye n'ibyuma n'amasambusha bararya dore buriya bafite byose hari bariya bisambo babiri kumwe n'ibindi bisambo bene wabo hari hejuru muba ibi bisambo mubifatira icyemezo ibisambo bifatira icyemezo urumva bimeze urumva ibisambo nta mugabo ugitaha ninjoro nta mugabo ugitaha tukicara abangaba abantu kuri tubafashe twari tujyanye saa 11 noneho umugabo hari umugabo ukunda kujyana amasambusa aza mu ngo mu rukerera ubwo noneho umugabo babamufate ariko ibindi bisambo byabanje kumutega bimutegera ngo hirya ku kayira noneho avuze induru avugije induru ubwo twese abantu bose kwa twamenye ko bafata abagabo bakabakubita mu gitondo abantu bagiye guhaha mu gitondo bakabafata bakabakubita tubyuka iryo joro ababyutse bambaye ubusa turazamuka n'amabuye bakajya batera amabuye n'ibyuma murakora hari haruguru ntibari bamuteye icyuma yarangiza akahita abacamo yamara kubacamo natwe tukaduturutse epfo aba haruguru muri Hanika nibo babamanuye tubafatira epfo nawe abakubise nawe abakubise n'ibirahure bagiye bidunaga mu mazu y'abantu ugasanga umuntu ahise akugwaho gutya ngo barangishe ukamusohora ukamubwira ati genda wabona afite icyuma wowe wabona umuntu akugwaho yamunze afite icyuma wowe ni umusohore rwose abanyerondo nabo urumva abanyerondo nabo ubwo nubwo twirukanka ngatuvuga ati abayobozi bari abayobozi barihe abanyerondo twababuze nabo tubaboneye bari bahagaze gutya twavuga ati mwadutabaye mwadutabaye nta munyerondo ushaka kukugeraho urumva rwose dufite ikibazo cy'ibisambo hano muri Hanika muri Hanuka no muri Nyakanunga hano abantu hanijari nta mubyeyi ukijya guhaha ninjoro nta babyeyi bakijya guhaha turasaba umutekano uhagije turasaba abanyerondo niba nabo badashoboye ubuyobozi babakuye bashyiraho abandi kuko ibintu birakaze nanjye ndavuga nibyo ndagufasha hariya bafatiwe uwo nguwo ni hano hirya ku gashyamba umuhungu wanjye yahise saa 12:45 baramufata bagakuramo bibiri arabibaha ngo ntudukoreramo turikoreramo umwana tukubera iki umwami uturuka inyuma aramuniga bamugorongera ijosi noneho umwana ukuboko yajya gufata hano akora mu mufuka bagatemagura hose noneho umwana ku buryo bakuyemo n'ibyangombwa byose n'amafaranga yose baratwara bajya gukuramo inkweto umwana azamuye akaguru ngo agere batema no mu kirenge batemagura ubwo ngubwo bahamukuye bamuzanye ari ibirasho gusa ubwo baragenda barabirukankanye abamutabaye barabirukankanye ntabwo bakajya bafata amabuye bakabatera bakazamugara haruguru bagatera amabuye bamugeze muri aho n'amabuye baburaho bafata nyine urajya ngo ugiye kuryamisha umwana ku manywa ugasanga ibisambo byaniye imyenda imbabura hanze biratwara amabase bigatwara inkono bigatwara ibisambo biratuzengeje muri make rwose muri uyu mudugudu mva nta mahoro dufite aba mu gitondo cya kare batangira umuntu ufite amasambusa ariko igenda kujya kuranguza amasambusa none bya byamwikinze ahantu babiramutangiriye bajya kumutera icyuma abarabakwebye bavugije abo mugabo abavugije induru none twese turabyutse mu mazu turatangatanga abagabo bose batangatanga biragenda bigera ahantu hejuru ku ishyamba bajya kubifata bigafite icyuma ngo twegere tukumene bikazamura icyuma abandi agasubira inyuma agacika intege birukanka abandi mu wundi mudugudu w'abita muri Hanika baba babitangatanze nibwo bafashe kimwe ikindi bagifatiye hari haruguru
Kumwa bikubise mukabizengereza. Nago babikubise byanye nago bigwa mu biti ni hari hejuru mu ishyamba niho babafatiye bari gucika bazamukabajya mu murenge wa Jari. Reba ngiyewe narimbyutse mu gitondo ngiye kuri toilette. Reba ukuntu bangoronze akaboko abampindura ikimuga. Bantwarira amapantara y'umugabo. Ni safrana intetse mo hanze bagera gute barayitwara. Reba bampindura ikimuga. Hashi barabajura bagiye babifata bahanwe. Ubwo bafataga ibi bisambo babihasi mihini. Ku buryo babegejeje ku kagari ka Nyamabuye ari intere. Itabwa muri yombi ry'ibi bisambo ndetse n'ikibazo cy'umutekano byongeye gushimangirwa na Dushimiye Imana Jacqueline umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyamabuye. Mu by'ukuri muri ijoro ryakeye hagaragaye ikibazo cy'umutekano muke aho hari ibisambo bibiri byafashwe bifatirwa mu mudugudu wa Nyakanunga bimaze gufatwa ariko byafashwe n'ubundi hari umuturage bari bateze bashaka kumwambura umuturage twahawe umugisha ubusanzwe atuye mu mudugudu wa Musango kagari ka Nyamabuye tuvuganira tubwiye ko yarabyutse saa 11:20 ajya mu mudugudu wa Nyakanunga aho yaragiye kureba umuvandimwe we hanyuma ageze mu nzira nubundi ahura n'ibyo bisambo bibiri biramutega igihe barimo barwana bagiye kumutera ibyuma cyane ko hari n'ibyuma bafatanye bibiri umuturage aratabaza hanyuma abaturage baramutabara bamaze kumugeraho rero nubwo bafashe ibyo bisambo batangira kubikubita mu gihe umuyobozi w'umudugudu yarahageze umudugudu wa Nyakanunga niwe wasanze abaturage barimo gukubita ibyo bisambo n'irondo ribarirahageze hanyuma asaba abanyerondo yuko bamanura ibyo bisambo bakabazana ku rwego ku buyobozi bw'akagari ari naho uyu saha bari n'ubundi duhamagaye ambulance bagiye kubaha ubutabazi bw'ibanze hanyuma bakajyanwa kwa muganga. Abaturage baravuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano muke baterwa n'ibisambo bibarazi ijoro ngo ndetse hari n'abo bishe ibi byaba bikuri koko namwe ikibazo cy'umutekano hano murakibona. Murakoze ikibazo cy'umutekano muke mu by'ukuri mu minsi ishize nta cyari gihari kuko ibisambo bya birimo tugera dufatanya n'inzego z'umutekano kubifata ariko hamwe n'abaturage ndetse n'inzego z'umutekano n'ubundi tugiye gukaza ingamba kugira ngo ibyo bisambo n'ubundi bifatwe hanyuma bishyirizwe ubutabera. Ubutumwa ku baturage murakoze mu by'ukuri ubutumwa naho abaturage nuko nubwo ibisambo biba byafashwe ariko umuturage ntabwo afite uburenganzira bwo kwihanira mu gihe bafashe igisambo ni ukugishyikiriza ubuyobozi hanyuma natwe tukashyikiriza inzego z'umutekano hanyuma bagashyikirizwa ubutabera. Icyo tugiye gukora rero n'ubundi ni ukongera gukora ubukangurambaga mu baturage tubabwira yuko batagomba kwihanira igihe icyo ari cyo cyose habonetse umunyamakosa ahubwo ari cyo inzego z'ubutabera zibereyeho bagomba gushyikirizwa inzego z'ubutabera. Ibi bisambo musanze ari basanzwe ari abaturage banyu muri aka kagari mu by'ukuri aya masura ni mashyashya mu kagari ka Nyamabuye ntabwo ari abaturage bo muri Nyamabuye cyane ko batabasha no kuvuga ntabwo twabashije kubona imyirondoro yabo ariko abaturage bahari bose baragaragaza ko batabazi. Ubwo abaganga bahageraga kugira ngo hitabweho ubuzima bw'aba basore bakekwaho ubujura abaturage baje kubona umwe mu bagore bakeka ko ngo yaba ari umugore w'abo basore bakekwaho ubujura yambaye ikote naryo ngo ryibwe muri uyu murenge wa Gatsata maze abagore si ukumwahuka baramuhondagura karahava atabarwa n'abanyerondo bamuhungishiriza mu mbangukiragutabara kugira ngo nawe atasiga ubuzima. Imyenda yakoze nkaba nari nitorere iriya gote ikintu nzira ngo uritoragwesa ari ryo Não,
Ku ruhande rw'abaturage basaba ko hakagombye kongerwamo imbaraga z'inzego zishinzwe umutekano nk'ingabo ndetse na polisi ngo kubera yuko inkoni z'abanyerondo zidashobora guhashya ibisambo bigaragara muri aka gace ngo bidahwema no gutwara ubuzima bw'abatari bake mu by'ukuri rwose bakaza umutekano usesuye kaba mu gitondo kabasange bakaza umutekano kuko n'ubundi bisambo bimeze nabi nibaduhe abapolisi ariba baza kutuyobora abanyerondo rwose na kintu ndo tukabategereza rekada tugahamagara ati nimuze ibisambo kakugwigiriza bakakugwigiriza umupolisi nawe abapolisi tugahamagara umupolisi aziye niwe barekera nago bongera bakahita bagenda nibaduhe abapolisi ariba baza baze mu midugudu abanyerondo rwose ntabwo abanyerondo karabananiye BTN TV mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Pap baranyije n'itarisi barajyana n'ikirangi n'amatara barayikora barabimana telefone yawe.